amazina ni Jacques Musonera nkaba umwe mu bagize akanama nyamuramaka ndagira ngo mbabwire ko tujye gutangira mu kanya kandi mwese mbifurije gutsinda Imana ibane namwe Yasashimwe Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel aba nange ndi mu waje kumva no kureba uzi kwigisha neza uzi kuvuga ubutumwa neza kuko ibyo mugiye gukora ushaka kureba impano mufite akaba rero tuzi neza yuko mwese mufite impano nubwo zitaba ku kigero kimwe ariko mwese muzakorera Imana neza amen Imana ibahe umugisha kandi muze kuba mwebwe hano kuri stage ntushake kubundi ube wowe yasashimwe nitwa Auguste Mbahayimana ndi umushumba nange ndi mu kanama nkemurampaka tugiye kureba impano zibarimo igikorwa mugiye gukora gifite amanota 10 turagendera uko mwateguye ikibwiriza cyanyu development yacyo imyitwarire yanyu n'imyambarire murakoresha iminota 3 hamwe no gusenga Imana tubifurije gutsinda amahirwe menshi murakoze Imana yabamugisha mwinshi rero gusenga ntuze gutinda mu isengesho kugira ngo ritaza gukurya iminota ushobora gusenga gatoya ukahita wanshona Imana yabamugisha murakoze yasashimwe amazina yange banyita ishimwe nera ngaba nshima Imana nkabanezeye no kubana namwe ahantu katangiye twubaha Imana dusenga data twese uri mu ijuru twagushimye we watwemere kuba ahantu si ku bwacu si ku bw'imbaraga zawe ahubwo ni ku bw'ubuntu bwawe turagushimye tugirire neza utweze imitima yacu igikorwa cyabereye hano udushyigikire ni mu izina rya Yesu Kristo y'i Nazareti amen tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Esteri turasoma igice cya kabiri umurongo wa 17 umutwe w'ijambo uravuga ngo Esteri atoranywa aba umwamikazi ku gice cya 17 aravuga ngo umwami wa Esteri aramushima amurutisha abagore bose aramukundwa kaza amurutisha abakobwa bituma amwambika ikamba amugira umwamikazi mu kimbo cya Vashiti haleluya iri jambo ndashaka ko turyigamo ibintu bibiri igihe cy'Imana nibyo ukora mu gihe cy'Imana haleluya Imana yateje ikibazo kubwa Vashiti kugira ngo ikemure ikibazo cya Esteri. Esteri yari umukobwa w'imfubyi na papa na mama yari afite. Ariko ibyo Imana nibireba igihe cyayo cyageze. Imana ireba Esteri yari umukobwa wiyo yari imfubyi ngo yarerarwanga na se wabo ngo se wabo bamwitaga Mordekayi ngo yakoraga ku rurembo ariko igihe cy'Imana kigeze Esteri aratabarwa amaje kuba umwamikazi biza kuba ngombwa ko ubwoko bwabo bashaka kubutsemba yari umuyudakazi ngo nuko ngo agira ubwoba cyane ngo arasenga ngo ariko se wabo yari yaramubwiye ngo aramubwira ngo ntuzigere uvuga kuri umuyudakazi haleluya ariko kwe ku gihe cy'Imana amegeye gihe cy'Imana amenya no gukoresha ibintu mu gihe cy'Imana amaje kuba umwamikazi bashaka gutsemba ubwoko bwabo ariko ibyo ntiyabireba ngo nawajyaga imbere y'umwami atabanje gutanga appointment atabanje gutanga igihe ngo nuko nguko ngo Esteri ngo bya niyabireba ngo aragenda atakira umwami aramubwira ngo ubwoko bwacu bagiye kurimbura ngo namana agiye kurimbura ubwoko bwacu ngo ariko Esteri amenya gukoresha igihe cye amenya gukoresha igihe cye haleluya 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 icyo nashaka kubabwira kubwa iminota mike igihe cy'Imana ni kikugereraho umuntu umenye gukoresha igihe cyawe igihe cy'Imana ni kigera ugatabarwa menya gukoresha igihe cyawe fasha abakene ufite uburyo bwinshi ushobora gukoresha igihe cyawe mwakirije ijambo ry'Imana ibindi Imana iduhana umugisha murakoze biragaragara ko wasomye ijambo ry'Imana igisigaye ni ugushirika amanga ugashirika amanga ukavuga wumva ibintu wari wateguye ari byo uri musohora yego bizagufasha kugera kure Imana iguhe umugisha yakoze sawa nta kibazo wamanuka haleluya
Amazina yanjye nitwa Shamasha Non Pramedi, nkaba niga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza, nkaba nifuje ko twasangira ijambo ry'Imana. Kadutangire dusenga. Ishobora byose, Mana ikomeye, turagushimye ku bw'aka kanya keza uduhaye, turakwingize Mwami Imana, ubane natwe. Mana ubashe kudusobanurira ijambo tugiye kwiga, kandi Mana turikurikize. Tusenga twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Tugiye gusoma ijambo riherereye muri Yesaya igice cya 50 umurongo wa 7. Haravuga ngo, kuko Umwami Imana azanabara, nicyo gitumye namwara, nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Kadusubiremo, kuko Umwami Imana izanabara, nicyo gitumye ntamwara, nicyo gitumye nkomera mu maso hanjye akamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Iri jambo icyo rishatse kutwereka ni uko ushobora kuba uri mu bibazo bikomeye, uri mu bibazo bikugoye, ariko kuko uri kumwe n'Imana, hari isezerano ufitanye n'Imana, ntuzigera ukorwa n'isoni, ntuzigera umwara. Imana izabana nawe, kandi icyo kibazo ufite uzakivamo neza. Amen. Murakoze. Shema. Shalom. Yego. Igihe baguhaye utagikoresheje neza cyose, ukoresheje umunota umwe n'igice, hasigaye undi munota umwe n'igice, ukise vuba cyane, wihuse, si byo? Uta rero wasomye neza, wasenze neza, watangiye neza, ariko iyo baguhaye igihe nacyo ni ikigize kigufi cyane, hari ibindi twashaka kutubwira utavuze, kandi wari wabiteguye. Nuko wabiteguye? Yego. Ukoresheje igihe gito cyane, nicyo mbonye kuhise urangiza mu munota umwe gusa. Ariko courage, ubundi imvugo yawe irasohoka neza, ibindi byose ndibwira ko so. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe. Amazina yawe ni nde? Nitwa Marishimwe Placide. Ufite ubwoba Placide? Nakuru ushobora kwiyoroshya ukanukomeza ibintu ukumva byoroshye, wabikora noneho? Amazina ni nde? Yitwa Marishimwe Placide. Placide. Usanzwe usengera he? Usanzwe usengera muri Shiloh Prayer Mountain Church. Okay. Rero ufite iminota 3 yose ugerageze Imana igukoreshe. Amahirwe masa. Reka dusenge. Mwami wacu, Imana ishobora byose, dufashe muri aka kanya, waguhe impano zacu zo kubwiriza, utugeze kure, ukomeze utwagure mu nzira zawe, dukome tugendera mu nzira zawe, mu izina rya Yesu. Amen. Haleluya. Mureke dusome muri Yesaya igice cya 61 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 2. Umutwe w'amagambo uravuga ngo, umwaka w'Uwiteka azageramo imbabazi. Hano Uwiteka azatugirira imbabazi, ababanye na Yesu Kristo neza, Yesu Kristo agiye kuzabagirira imbabazi. Ntabwo ari uyu munsi gusa, n'ikindi gihe kigwikiye, Yesu Kristo agiye kuzatugirira imbabazi. Amen. Reka duhe ku murongo wa mbere. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri njye, kuko Uwiteka ansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, kandi yanumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe, kandi no kugira ngo no gukingurira abari mu nzu y'imbohe, kandi yanumye no kumenyesha abantu umwaka w'Uwiteka azageramo imbabazi,
no guhorera inzigo no guhoza abahera bose. Iryo ni ijambo ry'Imana. Hano ni Yesaya wanuraga uburyo Yesu Kristo azaza mwiza akaza kutugirira neza. Ikintu cya mbere Yesu Kristo yakoze ngo yaje kubwira imbohe ko zibohowe. Haleluya. Yaje kutumenyesha ko tubohowe, abari baboshwe n'ibyaha, abari baboshwe na Satani, Yesu Kristo yaje kubabohora. Amen. Yaje kudufungurira imitima, twaye tuboshwe n'ibyaha, twaye turi imbohe za Satani, ariko Uwiteka yaje kutubohora. Amen. Ngo no kumenyesha imbohe ko zibohowe. Yaje kudukingurira. Yaje yadufunguriye kugira ngo imitima yacu yezwe, yaciye igitambaro cyagifunze ku buryo abantu bose bijyayo bagasenga Imana. Haleluya. Ngo kandi yanumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Haleluya. Yaje kutumenyesha imbabazi z'Uwiteka. Yaje kutumenyesha igihe Yesu Kristo azagiramo imbabazi. Haleluya. Yaje kutumenyesha uburyo Yesu Kristo azaza akatugirira imbabazi. Ntabwo ari uyu munsi gusa azatugiramo imbabazi. Haleluya. Azaza kutugira imbabazi n'igihe kizaza azatugira imbabazi. N'igihe cyashize yazitugiriye. Haleluya. Ngo no guhora akaza no guhoza no guhorera imizigo. Haleluya. Yaje kuduhorera. Yesu Kristo yaravuze ngo guhora ntabwo ari ukwacyo, ahubwo guhora ni ukw'Imana. Haleluya. Yaje kuduhoreramo inzigo. Yaje kuduhorera abaturogaga bose, abatuvugaga nabi, abatifuza ko twabona imbaraga za Yesu Kristo nako tugakizwa. Haleluya. Ngo no guhoza abahera bose. Yaje kuduhoza, yaje abari bafite imyaka yo gushaka ariko ntibabona abakunzi. Yesu Kristo yaje kubahoza amarira. Haleluya. Abari batunze ko bafite agahinda mu mitima yabo, yaje kubahoza. Haleluya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Urakoze cyane. Imana iguha umugisha mwinshi. Uzavamo umwigisha mwiza. Ikintu kigaragara ni uko ntabwo ubiha umwanya mwinshi kugira ngo ubyirunduriremo, ariko uramutse ubihaye igihe ufite impano yo kwigisha ndetse no kudevelopa, gusobanura ibintu kimwe ku kindi. Rero kuraje ukomerezaho, Imana ikubashishe. Placide Sashimwe. Ya, nanjye ndagushyigikira. Icyo ngusaba ni uko ushira amanga, ukagabanya igihunga, kandi ukajya ugerageza ukatureba igihe ubwiriza, ukajya utureba kandi za haleluya ukazigabanya, ahubwo ugafata umwanya cyane wo gusoma, kuko muri developoma uhanyuranye umucyo. Ikigaragara ni uko ukomeza usenga Imana igushyigikire mu iyo mpano yawe. Urakoze. Ndabaramukije, nitwa Hirwa Benicristella, ndi umunyarwandakazi, ntuye mu mujyi wa Kigali, nsengera muri ADEPR Nyarugenge mu ishuri ry'abana ryo ku cyumweru. Niga kuri groupe scolaire Pacope mu mwaka wa kabiri, mfite imyaka 7. Mama yitwa Mbarushimana Jeanne d'Arc, papa akitwa Singira Nkabo Boniface. Ndashimira abateguye aya marushanwa bagatekereza no kuntumira. Mbere y'uko twumva ijambo nabateguriye, katubanze dusenge. Mana, turagushimiye ko waturinze, tugushimiye ineza yawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye ko uturinda amanywa n'ijoro. Tugiye kumva ijambo ryawe, uturinde uturengere, kuko uri Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Turasoma muri Zaburi igice cya mbere, murongo wa mbere kugeza ku wa gatatu. Haravuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha, ntiyicane n'abakubanyi, ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi, cyera imbuto zacyo igihe cyacyo, ibibabi byacyo ntibyuma, icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Amen. Intego y'ijambo ni abahiriwe. Tugiye kuvuga ku bintu biranga abantu bahiriwe, ibintu bitanu biranga abantu bahiriwe, hejuru y'abantu bahiriwe. Ikintu cya mbere kiranga umuntu uhiriwe
ntakora ibyaha. Icya kabiri kiranga umuntu uhiriwe, ntasuzugura. Icya gatatu kiranga umuntu uhiriwe, arubaha. Icya kane kiranga umuntu uhiriwe, agira urukundo. Icya gatanu kiranga umuntu uhiriwe, yishimira abandi Imana yabasubije. Tugiye kuvuga ibindi bintu bitanu biranga abantu badahiriwe. Ikintu cya mbere kiranga umuntu udahiriwe, arasuzugura. Icya kabiri kimuranga, ntiyishimira abandi. Icya kane kimuranga, ntago yishimira abandi Imana yabashubije. Icya gatanu kimuranga, ntiyishimira abandi. Rero bana, ndabasaba gukurikiza amategeko y'Uwiteka. Rero turarangije, ariko mbere y'uko turangiza, turasaba ababyeyi bacu ngo baze kudusengera ku ijambo ryiza twumvishe. Amen. Yesu aho ashimwe cyane. Urakoze cyane Christella. Urakoze namwe. Uri umubwiriza mwiza, kandi biragaragara ko ibintu urimo ukora ubikunze kandi ubyitayeho cyane, ubihaye imbaraga. Icyo rero gikomeze rwose. Icya kabiri, uzi gukora presentation bien. Bien kabisa. Umva wo kwa runaka na runaka. Icyo nacyo tukigwerera amanota. Ariko muri development udusobanuriye ibintu bitanu, utubwiyemo bine kandi agarutsemo ibintu bitatu, byose byitwa ikintu kimwe. Ubwo rero nicyo ugomba kugenda ugakosora. Mu by'ukuri ahandi hose witwaye neza. Imana igukomeze mu izina rya Yesu. Urakoze cyane. Haleluya. Amazina yanjye nitwa Shema Jean Paul. Noye mudugudu wa Muganza, murenge wa Kimisagara, n'akagari ni Kimisagara. Nkaba nsanzwe nteranira muri Christian Unity Fellowship. Nkaba nanjye nifuje kuza kubereka impano yanjye. Nkunda gusoma Bibiliya cyane, ikaba ari nayo mpamvu nari nabateguriye umurongo mu Bagalatiya igice cya cumi umurongo igice cya gatanu umurongo wa cumi n'icyenda haranditse ngo, dore umutwe w'amagambo, imirimo ya kamere n'imbuto z'umwuka. Haranditse ngo, dore imirimo ya kamere iragaragara ni iyi ngiyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke, no gusenga ibishushanyo, no kuroga, no kwangana, no gutongana n'ishyari n'umujinya n'amahane, no kwitandukanya, no kwiremamo ibice, no kugomanwa, no gusinda, n'ibiganiro bibi, n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare, nk'uko nababwiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana. Ariko imbuto z'umwuka ni urukundo, ibyishimo, n'amahoro, no kwihangana, no kugira neza, n'ingeso nziza, no gukiranuka, no kugwa neza, no kwirinda ibimeze bityo, n'amategeko abihana. Icyo iri jambo rishatse kutubwira ni uko imirimo ya kamere ntago ijya ihuzwa n'imirimo y'Uwiteka. Imirimo ya kamere ni imirimo mibi cyane. Twebwe nk'abana, icyo tuba tugomba gukora twese nk'abakristo ni ugukora imirimo yo kwizera, imirimo y'imbuto, kwerera imbuto bagenzi bacu. Imirimo hano batubwiye ngo imirimo ya kamere ni imirimo yo gusambana, kugira nabi, kunywa ibiyobyabwenge, imirimo y'urugomo, imirimo nyine abana bakora. Wenda nkatwe nk'abana turamutse tuba twirwa mu muhanda tunywa ibiyobyabwenge, twarananira ababyeyi, iyo ni imirimo ya kamere. Ariko ntago wakora imirimo ya kamere ngo uyihuze n'imirimo y'umwuka wera. Imirimo y'umwuka wera batubwiye ngo ni urukundo, kubaha, imirimo yo kubaha
ibisa bityo ni amategeko namwe abihana ni kwa ngaha muri Bibiliya handitse mu Bagalatiya imirimo isa abana nk'abana ubibona bari mu mihanda ukabona abana nyine bananiye ababyeyi babo iyo ni imirimo ya kamere ariko twebwe abana b'Imana icyo badutegeka ahanga nukubaha ababyeyi kumvira no gufasha ababyeyi imirimo iyo niyo mirimo y'Imana idutegeka yo mwuka wera gusenga gusoma Bibiliya kubaha iyo niyo mirimo itari ya kamere ariko ngo imirimo hano batubwiye ngo imirimo ya kamere hano bayitweretse ariko batubwiye ngo ubwami bw'Imana ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo n'amategeko abihana niryo jambo genewe nateguye kubabwira yuko twebwe nk'abana tugomba gukurikiza imirimo y'umwuka wera gusenga kwitwara neza kumvira ababyeyi kubaha abaturuta n'abo turuta bose tukabashishikariza nabo kuza imbere y'Imana twubaha Imana dusenge iteka mana nziza gitari cy'amahanga wirahambaye uhebuje benambire ngushimye mwaka kanya tugezemo data watuyinze watushoboje kugera hano urinde n'abandi bana batabashije kugera hano bose byinjize izina ryawe amen Jean Paul Sashimwe ahimbazwe ya ndagushyigikira ku ijambo ryawe bigaragara ko wateguye kandi wasomye gusa icyo na gukosoraho cyangwa nakunganiraho ni ukugira ngo ugire umwanya uhagije wo kwinjira muri development yawe kugira ngo amahame ugenderaho yo mu kibwiriza uyatindeho kugira ngo twemeze kugira ngo tuve muri kamere y'umubiri tujye nyine muri kamere y'umwuka urakoze Imana igushyigikire urakoze cyane Yesu ashimwe ahimbazwe amazina yawe ninde Manzi Brice baturutse he baturutse muri Kristan Unity Fellowship ntanzwe nsengera ni iki kiguhagaritse aho kuri stage kimugaritse hano ni ukubwiriza Imana igufashe kandi iguhe umugisha dusengere ijambo twese mu ijuru tugiye gusoma ijambo ubasha kudufasha turisome neza ubashe kudufasha duhagare dushikamye twemye nk'Imana ngwaretse abataza ubashe kubafasha aho bagenda ugendane nabo ubakomeze mutsina Yesu Kristo dusabe twizeye amen tugiye gusoma muri Yeremiya ibice 33 umurongo wa 3 aravuga ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomehe biruje utamenye bishatse kuvuga ngo mu gihe uhuye n'ikibazo Imana wizere Imana ifashe imfubyi n'abapfakazi kandi mu gihe ikize ikibazo izere Imana dutabaza Imana tuyihungireho yiteguye kudutabara umuntu niyagutabara Imana itabyemeye dukomeze guhungira ku Mana tuyitabaze niyifashe imfubyi niyibagaburira niyifashe abapfakazi ndagira ngo mbabwire umwana uri hano uri imfubyi atabaza Imana yiteguye kumutabara n'umupfakazi uri aha naho nawe atabaza Imana ayizere kuko yiteguye kumufasha mu gihe wabuze amafaranga y'ishuri cyangwa ibyo kurya tabaza Imana yiteguye kugutabara bavandimwe mbifurije gutabaza Imana mu izina twizeye amen dusengere ijambo twese mu ijuru twongeye kuza imbere tugushimiye ko wabanye natwe dusomye ijambo neza wabashije kumfasha n'abandi babafashije mu
Imana ukomeze udufashe n'abatazi ukomeze ubafashe nabo baze amahoro mutsengeze twize amen. So romo bwiriza butumwa bwiza mwiza akoze ariko gishira kubgoba uvuge wisanzuye uvuge wisanzuye ushira ubwoba sibyo nicyo no wundi nukomeza uzagera kure akoze. Hallelujah. Hallelujah. Amazina yanjye ni Tuwase Mignonne Alice, nkabanje kubabwira ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma muri Yohana ibice bitatu umurongo wa 16. Aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Bishatse kuvuga ngo Imana yaradukunze tanga umwana w'ikinege, yaba itaradukunze ntabwo twari kuba tugira ubu ngubu. Yaradukunze, hari benshi ubu ngubu bapfuye ariko Imana yadufashije turacyahumeka umwuka w'abazima. Twongeye dusubiremo Yohana ibice bitatu umurongo wa 16. Aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Imana iradukunda, iradufasha. Ubu ngubu ari abana babuze ibyo kurya ariko Imana irabafasha, kandi natwe yadufashije kuba twageza ngamahoro. Ubu ngubu ari abakoze agisida bari kwa muganga ariko Imana kubw'urukundo idukunda turacyahumeka umwuka w'abazima. Amen. Sashimwe himbaswe ya ndagushyigikira kubw'uwo murongo twigishijeho, bigaragara ko wabusomye neza ariko ubu buryo udusobanuriye ukoresheje igihe gito cyane. Icyo nagusaba nuko wakongera igihe cyo gusoma kugira ngo ujye ubonye umwanya wo kudusobanurira neza, kandi no mu myitwarire ukajya ugerageza ukatureba cyane ukavuga ushize amanga neza. Urakoze, Imana igushyigikire. Amina, haleluya. Amina, amazina yanjye ni Magazine Benjamin. Nabasuje mwese mu izina rya Yesu. Katuganire ku ijambo ry'Imana riri muri Yesaya 46 ku murongo wa 3. Haranditswe ngo nimunyumve mwanzu ya Yakobo mwe, namwe abarokotse bo mu nzu ya Isiraheli mwese mwe, abonahetse mukiri mu nda, nkabaterura mukivuka, nkabageza mu zabukuru. Ndiwe muzarinda imvi z'uruyenzi nkibaheka, ninjye waremye, ninjye uzaheka, ni koko nzaheka kandi nzajya nkiza. Amina, haleluya. Dushimye Imana ko yemeye ko mugera aha, natwe twemera ko tugera aha. Hari byinshi ariko Imana yabyemeye, Imana ibishimirwe. Amina. Iri jambo rero riratubwiye ngo nimunyumve abo mu nzu ya Yakobo mwe, abona hetse
mukiri mu nda nkabaterura mukivuga. Sinzi niba yenda ibi bintu turi buze kubyumva kimwe ukuntu Imana yaguhetse ukiri mu nda ya mama wawe. Ntabwo buriya wapfa kubyumva, ariko urebye usubije amaso inyuma ukareba neza wabyumva, kuko byashobokaga ko inda yawe ivamo, byashobokaga ko mama wawe agwa bikarangira, ariko Imana yarabarinze, imaze kubarindira inda n'umubyeyi wawe kugera ku isi, ikurinda ukambakamba, kandi bishoboka yuko hari byinshi byakwangiriza ubuzima, irakurinda ibyo byose byaza bigasangura ku mugongo w'Imana kugeza n'ubu ikiguhetse. Ijambo rikatubwira ngo imvi zizarinda ziburuye zingize nte nkiguheka. Amina, haleluya. N'ubu ngubu iyo usubije, iyo urebesheje amaso yawe hatambutse, cyangwa ukarebesha amaso yawe aho uri ubu, nibyo uri kubona, ubona ibyakakwishe bihari, ndetse ubona n'impamvu utapfuye, nawe ari ukuri ku mugongo w'Imana. Impamvu utapfuye rero si uko ibikwica byabuze, ahubwo byaraje bisanga uri ku mugongo w'Imana. Impamvu ucyujuje ibice by'umubiri si uko ibiguca amaboko cyangwa amaguru byabuze, ahubwo byaraje bimaze kuhagera bisangura ku mugongo w'Imana. Amina, haleluya. Sinzi niba uko ndi kubyumva, ariko muri kubyumva, ariko ijambo rikavuga ngo imvi zanyu zizarinda. Haleluya. Amina, haleluya. Amen. Imvi zanyu zizarinda ziburuye nzingize nte nyiguhe. Ubwo rero abarozi nushaka ubihorere, nuhura nabo nushaka unabwire ngo mwihoye iki, kuko imvi zanyu zizarinda ziburuye nzi. Amina. Iyi Imana yacu tuyifitiye icyizere, kuko iduhetse ari Imana itarya uburozi, kuko ari Imana iduhetse, ari Imana idategwa ngo ikubitwe amafuni kuva turi ku mugongo wayo. Mbere yako kagambane, mbere y'ibyo bapanga, babipangira Imana iguhetse rata. Amina, haleluya. Mbere yuko bavuga ngo kakubayeho, mbere yuko bumva bagutega abantu, babatega Imana iguhetse. Amen. Kandi iguhetse ntabwo ibasiga mu nzira. Amina, haleluya. Dushimiye Imana yuko bajya baturugera mu biryo bagasanga twiyirije, batega mu nzira akavuga ngo cano, kuko uri ku mugongo wande wanjye. Yesu aduhane umugisha iminota mwamaye. Kadusenga Imana, Data turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ineza n'urukundo rwawe, tugushimiye ukuntu waturindiye ku mugongo wawe rata. Abatari bari ku mugongo wawe twabonye uko byagiye bigenda, bava mu mubiri baradusiga, baturusha igihagararo no gukomera, ariko urinda ababyeyi baraha, uturindira abayobozi, uturindira Mwami Imana muri byose, Mwami Imana ibihagararo byacu turindira imibiri, tugeze iki gihe tugishima izina rye n'urukundo rwawe. Nushimwe yuko waduhetse, kandi imvi zizarinda ziburuye nzu icyo udihetse, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Urakoze. Amen. Benjamin Karame, uri umuvugabutumwa mwiza. Yego. Kandi Imana izakugeza kure mu buryo bukomeye. Yego. Ikintu ugomba kwitaho ni ugusenga kugira ngo Imana igukomereze impano. Yego. Utazakura ukagera igihe ukagwa ukanamuka ngaho ubundi vraiment ntacyo narenzaho. Imana iguhe umugisha mwinshi. Murakoze. Yesu ashimwe. Kwa yareta baramuza Brian, tugiye kuganira nuruka mu murenge wa Cyiciro, akagari ka Cyiciro, nsengera kuri ADEPR Gatenga. Tugiye kuganira ku ijambo nise kuba maso, ibyerekeye Kayini na Abeli. Kandi reka dusome. Kandi uwo mugabo atwita Eva, umugore we inda abyara Kayini, aravuga ati mpeshejwe umuhungu n'Uwiteka. Arongera abyara Abeli murumuna we Kayini, Abeli aba umwungeri w'intama, Kayini aba umuhinzi. Bukeye Kayini azana ituro ku butaka ngo ariture Uwiteka. Na Abeli azana ku rugimbu rw'umukumbi, ku rugimbu rwawo Uwiteka yita ku ituro
kuri Abeli n'ituro rye nita ku ituro rya Kayini n'ituro rye. Rero rino jambo riratwibutsa yuko Kayini nyine ntago nsomye cyane kuko hari iminota mike. Kayini yarari ubundi we yararakaye kugira ngo Imana imwishimire kuko yazanaga amata ibitambo yaravuye mu butaka nyine ngo nibyo gutwika akazana amaturo wenda yavanye mu myanda akazana amaturo avanye mu matongo ariko Abeli we yazanaga intama nziza yitaga ku ituro rye ariko Abeli we yazanaga ibintu ashatse ngo n'ubundi nibyo gutwika aza kurakara Imana iza kumubaza ati ngo nuko ari byiza ntuzemerwa. Rero natwe ubu nabigereranyije mu bana ubu ngubu nago musuzugura ba mama banyu muri kumva mutazaba nka Abeli. Rero ba Kristu b'Imana nabifurizaga yuko mwaba nka Abeli akugira ngo mube Kayini mugakomeza mukaba mu nzira z'Imana kandi mukita kugitu ku bituro. Hari bamwe bajya gutura barangiza bakajya mu byaha bakongera bakaza ariko hari n'undi w'umukene uza akazana wenda n'udufaranga duke ubundi yarangiza akayitura Imana bikarutwa na wa wundi wazanye amafaranga menshi mu itorero bakamushima ubundi Imana igashima wa wundi wazanye make kurusha wa wundi wazanye menshi. Imana yishimira umuntu uba wazanye ituro yarangiza akihana ibyaha yarangiza kandi akavana mu byaha akihanira kureka. Rero icyo nabifurizaga ni ugutura ituro utavuye mu byaha kandi uzi yuko ubana n'Imana kandi uzi yuko ubana n'abantu neza. Rero icyo nabifurizaga ni ukuba maso. Murakoze. Wavuze ngo amazina yawe ninde? Niratabara Moza Brian. Moza Brian ufite impano ariko ufite ubwoba burenze impano ufite. Courage uzi kuvuga ariko ni igihunga cyo kutamenyera stage ariko harimo impano muri wowe. Ufite do, ufite kuvuga pe ariko biragusaba kugira ngo wongere witoze kuba imbere y'abantu. Uhereye none haba no muri karitsiye y'ugiye imbere y'abantu wabwirize abana muturanye n'iki bizagufasha gutinyuka guhagarara imbere y'abantu nk'aho ubundi ufite impano yo kubwiriza. Imana iguhe umugisha mwinshi. Murakoze. Murakoze. Nitwa Kagajuru Lance, niga senior one. Nsengera kuri Zero of the Gospel Church. Ngiye kubigisha ku ijambo ukuntu warema isi yawe ugategeka. Tukubaye Imana dusenge. Mana turagushimiye, turaguhimbaje, turagushimye ko waturinze mu nzira tuza. Reka tujye gusenga, tujye kuvuga ijambo ryawe, ubane nanjye, unyobore mu byo ngiye kuvuga mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ngiye kuvuga ku ijambo ni mu itangiriro igice cya kabiri murongo wa gatanu haravuga ati kandi akatsi kose ko mu gasozi kari kataraba ku isi n'ikiremwa cyose cyo mu gasozi cyari n'ikiremwa cyose cyari kitararuka ku kuko Uwiteka Imana yari itaravuga imvura ku isi kandi nta muntu wariho wo guhinga ubutaka. Turamutse dusomye mu itangiriro hariya hose kugeza ku gice cya kabiri Imana ivuga yuko ko irema isi n'ijuru ariko hano ngaha igice cya kabiri gatanu haravuga ko ntabwo Imana yaremye n'ikintu kuko habura umuntu.
twavuga nko mu buzima busanzwe hari gihe duhura n'ibibazo ariko icyo kintu Imana yararemye isi hano ngaha havuga ko ngo harabura umuntu ngo ayobore mu buzima bwacu hari gihe umuntu ahura n'ibibazo ni byiza kugenda kwa pastor ariko hari gihe uri wenyine uri ahantu nyine hatari urusengano hafi ariko uramutse uvuze ijambo ry'Imana riri mu mutima wawe ushora gutegeka icyo kintu kikaba neza nk'uko wabyifuzanga ijambo ryanjye n'icyo usatse kuvuga nuko tugomba kwiga gutegeka kuko ni Imana irema yarategetse ibintu bikaba natwe reka dutegeke buri kintu cyose kijye ku murongo ntago tugomba gutsindwa kuko na mu Kristo utsindwa ntago tugomba kurwara ntago tugomba gukina ntago ibyo ngibyo ni ibyacu nk'abakristo tugomba kuzamuka mu ishuri tugomba gutsinda ntago tugomba kubura akazi ntago ejo hacu hazigera haba habi hagomba kuba heza kuko niyo kintu twaremewe ntago tujye turi abakene turi abakire tugomba gukoresha ikintu cyacu neza kuko mu migani hari abantu bavuga ngo gukoresha ikirimi ngo ikirimi kirarema umuhanuzi wa mbere mu buzima bwacu ni weho hano mu pasteli akunda kwigisha ngo uri muri njyewe ngo arakomeye uri muri weho arakomeye kurusha icyo kintu kiraho ngaho imbere yawe kurusha iyo ndwara kurusha ubwo bukene uri muri weho arakomeye mu izina rya Yesu ntabwo tugomba gutsindwa ntabwo tugomba gukira ubwoba kuko hari ikintu runaka kuko nta mbaraga ufite ngo n'amafaranga ufite ibyo byose nta kintu gitwaye pfa kuba weho uzi uwe uriwe mwakira ijambo ry'Imana. Wow. Imana iguhe umugisha mwinshi. Amen. Uzi kumva no gufata mu mutwe kandi wamaze gusobanukirwa ihame ryo gutegeka. Imana iguhere umugisha. Ibisigaye rero ni ugusenga kugira ngo uko kwizera kuri muri wowe kujye kugukorera. Uri umwigisha mwiza uzagira ejo heza hazaza n'ukomeza gushaka Imana ndetse ushire igihunga ushire kubwoba kuko ibintu ugiye kuvuga biba bikomeye maze Imana izakuyobora. Amena. Amazina ni Rakiza Dorokasi naturutse muri ADPR Rwimbogo nkaba nifuje kubasangiza ijambo ry'Imana ariko mbere yuko tuvuga ijambo ry'Imana katubanze dusenge. Mana yera, mana ikiranuka, mana ivuga bikaba yategeka bigakomera, tugushimiye ko wagiye kutugeza aha ngaha, ngushimiye yuko data wadushoboje. Data rero ngiye kuvuga ijambo ryawe, ndakwinginze n'abari njyewe, gusabye nize mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kadusome muri Yohana 15:9. Muri Yohana 15:9 haranditse ngo uko data yankunze niko nanjye nabakunze nuko rero mugume mu rukundo rwanjye. Ku 10 harakomeza havuga ngo nimwitondera amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye nkuko nanjye nitondeye amategeko ya data nkaguma mu rukundo rwe. Ijambo ry'Imana ni ijambo Yesu yabwiraga abigishwa igihe yari arimo arabasezera. Rubabwira ngo uko data yamukunze niko natwe yadukunze. Iyo Yesu atadukunda ntabwo yari kuza mu isi. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mu bamarayika habuze waza kutukwitangira, mu bizima arabura, mu isi arabura, Yesu we aravuga ati kangewe nze. Ikintu rero cyadukura mu rukundo rwa Yesu cyatuma ni ugudakora iby'Imana ishaka. Icyo kintu cyadukura mu rukundo rwa Yesu nkatwe abana umwana aragutuka ukumva wamusubiza. Icyo gihe ni umusubizo uri uvuye mu rukundo rwa Yesu. Icyo gihe ni umusubiza hari byinshi uraba wikuyemo, urareba amafaranga ukumva ushatse kuyiba. Icyo gihe rero nuyiba hari byinshi uba wikuyemo. Nkatwe rero icyo dukwiye gukora ni ukuvuga ngo uko Yesu yadukunze niko natwe dukwiye gukunda bagenzi bacu. Rero niba ubona amafaranga ukabona
ugiye kuyiba ibuka yuko Yesu yagukunze kandi hano ku murongo wa 10 yaratubwiye ngo ikintu cyatuma tuguma mu rukundo rwe no kwitondera amategeko y'Imana icyo ntabifuriza nuko mwakitondera amategeko y'Imana kandi kindi tugahora tuzirikana yuko Yesu adukunda murakoze kadusoze dusenga mana yera mana ikiranuka ushimiye kubwira ijambo nureke twitondera amategeko yawe ariyo twibwira ku manywa na ninjoro data ujye turinda buri mwanza aho yaterera ukomeze turindisha urukundo rwawe mu izina rya Yesu Kristo amen turakase sashimwe ahimbazwe ya ndagushyigikira kandi ndakubwira kuri umuvuga butumwa bwiza mwiza ya bigaragara ko ibyo uvuga ubizi kandi wabinyuzemo kuko ntiwabwiriza abantu kwihana utarihanye rero ukomereza aho ngaho ushishikariza abantu kuva mu byaha no kubizinikwa burundu kandi gukomera mu rukundo rw'Imana murakoze Imana igushyigikire murakoze